Ko mwagegera. Ubwo rero mwari muzi ko ntari kubareba. Iki se kandi? Iyi phone muyikuye he? Kenisi utanga phone y'abandi nyine, wigira umujura nkubwira. Mumpereze. Nk'uko wajyaga kwiba phone y'abandi. Wumve cya kintazi. Mugire ubwo unyihakanye bwa kangahe? Ndumva ngo ngende umujura, ntabwo twari turi kumwe. Ubwo rero boss, yo bori ibaye ingaru ubundi nyine. Ubu ese ubundi uraduha amangahe? Nanga mushaka kungurisha phone yanjye se? Ntabwo nyine twebwe tujya duhombera ngo baraduha Hano amangahe. hano kahabwe inosho y'umusaya. Jesus. Angahe? Uko byatangiye. Things say they white. Phone ariko voka y'imbwa impanuka ihiye, bro wanjye. Iki dukora? Tuyirase. Oya, na cyane rwose, duhita dukemura ibibazo. Nkunda kuko utajya untererana. 10% uraryemera? Ariko wigize umuyobozi rero, 10%, 50% we tuvana amanyanga aho ngaho. Ngana 50 ku yindi. Ariko twumvikane, urongera kunyihakana nka cya gihe. Ndakubwiza ukuri n'izina ry'Imana, njye serije umwana w'umuzungu, ntabwo nakwihakana. Ko cya gihe wanyihakanye, wanyihakanaga mu biki? Hariya umuzungu man, iriya mashini twe twarashe. Nyine nabonye inkoni zinyishe, mpita nipfisha, ahubwo utagira ngo hari ikindi kibazo. Uhita wipfisha mbese, nkubitwa njyenyine. Tinda mu magambo. Umva nyine, reba neza niba nawe umuntu ubona hafi. 80%. Ntari bisa. Ariko se tugende dubanza. Ako mana yanjye, ubu zirangegera zintwaye phone. Ubu wasanga byari bizi ko ntabireba. Shaka nze nkwereke sha. Ko mwagegera. Ubwo rero mwari muzi ko ntari kubareba. Iki se kandi? Iyi phone muyikuye he? Kenisi utanga phone y'abandi nyine, wigira umujura nkubwira. Nk'uko wajyaga kwiba phone y'abandi. Wumve cya kintazi. Mugire ubwo unyihakanye bwa kangahe? Ndumva ngo ngende umujura, ntabwo twari turi kumwe. Ubwo rero boss, yo bori ibaye ingaru ubundi nyine. Ubu ese ubundi uraduha amangahe? Nanga mushaka kungurisha phone yanjye se? Ntabwo nyine twebwe tujya duhombera ngo baraduha Hano amangahe. hano kahabwe inosho y'umusaya. Jesus. Angahe? Jesus. Angahe se phone yanjye sha? Reba hano. Ako se boss? Rero n'ubundi iyo bori ibaye ingaru igaruzwa nyirayo, ukareka abantu nushaka bakigendera. utureke twigendera. Mbareka mugende. None utatureka. Mwumvaga muncitse rero, mbareka mujya he? Mujya. Kenny. Oya, siwe wanshutse. Ako uruntu rufite ubwanwa rungana icyo bararushuka. Wanshutse. Ubwo Umva we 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 we. Oya. Ntabwo nabareka Umva gutya boss, sha. umva boss. Ubundi wandetse ugasigarana kino ngicyo, ukaba ugikubita ukagikuramo ubwo bugoryi ikintu no kwiriza aho ngaho. Kandi mwese muri abajura mwari muyiteze. Phone wayifatanye nde? Aha ni uyu nyisanganya ariko None ni wowe wayifashe. Uri umufatanyacyaha. Things say they white. Yo, Meze bite? Sawa na crete. Abo se amaraso ko wafashe icyaha wajya ugiye kubata muri yombi, byagenze bite? Nyine urabona. Ituza gato. Ayo data we. Izo amahirwe mubonye nagushakaga. Ngo ufite amakuru. Nayo. Ya boro twarashe irya iriya kwa Kamari. Natwe bari kudushakisha. Nushaka ubihorere ma. Ese bujya Duje umwuga burya. Urabizi? Itonde nkubwire papa. Ubundi kwiba bisaba umwuga. Yari iyanjye ariko ino phone ntabwo kandi mwari muyibye. Ubundi kwiba bisaba diporome. Aha, ko mbafashe kandi Genda muzifite. uzabanza ujye kwiga. Mwiba n'ubu. Babajurara. Ihute. Turebe idage. Data we, dore idage gusa. Gafata n'umuntu.